Baba tipe banguyeho banunguye nanwe na kantu ariko nyene nanye mbangira ngo abantu banaseke urabona abantu baba bari mu rugo bamaze igihe batishimye mbangira ngo abantu banasekemo ko nabikoze mbizi ibyo navuze nari mbizi ariko njye nabivuze washatse kuvuga iki washatse bisubiremo nashatse kuvuga ko umupira atari intambara Futebol, você não pega. Nessa cruz. Garo. Futebol, é isso? Nina, não vi que você já banhou na nova seca. Quero nem embaixo, você o gachia. Bom, veio o coe. Indimito a todos os ibicos na tua risa na chivazo. A como a gente na nova seca. Futebol, você não pega. Quando você. Areco. Para mover o olho. Top 10 of Rwanda National Team. Yeah. We are from all team crab. Crabs. We are here to what is this? Speranza. Group Speranza Group Limited. Speranza Group Limited. Speranza it have nagira ngo nongere mbivuga ngaha. Ni ibihembo udashobora kuvuga ngo bihagaze amafaranga angahe kuko abafana barahembwa aha ariko nabemereye ko tugiye gukorana umuzunguruko tugiye kuzenguruka intara zose z'u Rwanda tuzaba turi kumwe nabo hanyuma ikinarenze uko bazajya bajya gukina shampiyona nitangira mbemereye icyo kunywa buri gihe uko match igiye kuba abafana bose bajya bajya mu cyo kunywa Rwanda aho muhereye mu bice byose bya bitandukanye kubibona gutya magaze y'abahagati y'abantu bane magazemo nabi gatoya ni guhagara hagati y'ababiri ariko ntari bigutya duhagaze n'abafana bagiye batandukanyije mu kipe ariko benshi barabaza hari umuntu utakuzi uguze umuntu utazi yabatazi nkunda amace w'ikindi umuntu nkanje nyakubahwa perezida wa Repubulika nagerageje kumubaza ikibazo kugira ngo turebe ko siporo mu Rwanda yakomeza gutera imbere cyangwa se nawe akayifasha ubwo ko nagaciyemo nta muntu utazi nyuma y'amacu ariko nsamuje burya perezida eh arabizi oya birashimishije birashimishije kuko buriya kuvugana na perezida w'igihugu ntabwo ari ibintu biba byoroshye Prince Karo uvuga ngo ndashaka kumubaza byagenze gute rega buriya ntago ushobora kugira ku kintu utagikoreye mister ntago ushobora kugira ku kintu utagikoreye burya ugomba gukora cyane kugira ngo ugere ku kintu ibyo rero ni ibanga ryanjye kuva kera umuntu uzinkunda match kwera za 2008 aranze kugeza n'izisaha ubwo rero urumva birashoboka ko nakorinze nyine nkamagara perezida nkamubwira ibibazo bya siporo birimo mikino nkunda ya niba ni karagaciye twambuka kurya umuntu utakuzi Nawe utazi muri siporo n'utanze utazi ibya siporo ntago nzi ariko uzi ibya siporo yaba amagare yaba vole yaba football yaba ping pong yaba byose nabiye n'imigeri n'ingumi na karate byose niwe ugomba kuba unzi utakuzi none witwa ubwo utanzi nitwa Rujugiro umwana muto ushwanyaga uzajye kona EPR twambutse hari umuntu utakuzi amuntu numwe utanzi kera gutari umusportif ariko n'amanyeri rundi kate gatemberano hose bavuga ngo football ce n'est pas legal ragen karakantu byagenze gute kujya karakantu nyine baraba tipe banguyeho banunguye nanwe na kantu ariko nyine nanye mbangira ngo abantu banaseke urabona abantu baba bari mu rugo bamaze igihe batishimye mbangira ngo abantu banasekemo ko nabikoze mbizi ibyo navuze nari mbizi ariko njye nabivuze washatse kuvuga iki washatse bisubiremo nashatse kuvuga ko umupira atari intambara Futebol, você não pega. Nessa cruz. Garo. Futebol, é isso? Nina, não vi que você já banhou na nova seca. Quero nem embaixo, você o gachia. Bom, veio o coe. Indimito a todos os ibicos na tua risa na chivazo. A como a gente na nova seca. Futebol, você não pega. Quando você. Areco. No cuvugango.
bisobanuye mu kinyarwanda umupira si inambara nuko abantu benshi bamaze iminsi bari mu rugo bari mu bwigunge nibaseke oya nagacyo bisobanuye urumva banyango baseke nabo barebe ko bongera kunanura hano gutya bamaze igihe barakaye ubwo nyine nakari gaciyeho nakundi uri umufana wa APR APR FC cyane mu maraso aya twerega tuzuranye nokuvuga ngo nubwo nge numure yo nubuna kaba ari igikona nubundi duhurira mu mavuri ubwo namuzi nubundi namuzi ubwo nubundi naho byaba bitabaho kuko ngomba kumumenya niko nagomba kumenya nago namuye rwo rwanda yatsinde tije kujya mu bwongereza yego bamita wari wagiye chapter rapu ahubwo nubwo kujya ngo byemere namu superanda nayo ifite tu wegera mu bwongereza kongo ki byatari ureba mate yihe kipe cyangwa no kujya raterwa n'urwandi rwa superanda rwizazana ubwo superanda zazana mukuru w'iki wagikundira temu ya mungu kwambutse ari umuntu utakuzi cyangwa barakuzi baranzi ni karake gikona ikeyi ufana ape twagira umuntu utakuzi cyangwa barakuzi mbo kireka utaba muri monde ya sport niyo wabutanze ariko umuntu uba muri monde ya sport we kamemo aranzi ah no reka tuvuge ikinyarwanda no reka tuvuge ikinyarwanda kubera ko ni rwo rurimi twese duhuriyeho ah sorry boss reka tuvuge icyongereza ah sorry yo you know munyamasheke ya ni from munyamasheke niho nturuka kamemo sibyo niho nturuka reka nkoreshe ikinyarwanda kubera ko ururimi buryo ikinyarwanda n'uwo muco wacu sigaye numva no ku maradio bazana ngo ntibavuga sibyo ntibavuga rero bavuga reka tuvuge ikinyarwanda burya umuntu numukiraho iyo interview ntago ubikurikiye utavuga urwo rurimi nzaba ndi kuvuga cyangwa utarwumva ntago azasobanukirwa icyo nyamasheke yashatse kuvuga kireka wenda bibaye ngombwa ko nanakivuga icyo mvuze mu cyongereza ngishyira no mu kinyarwanda kandi byadutwara umwanya muremure cyane baranzi ko nitwa nyamasheke ari umuntu ukuzi cyangwa ntabwo bakuzi nta muntu n'umwe utanzi keretse utari umusiporotifu cyangwa haba hanze y'igihugu hamba mu Rwanda hose icyakora kubatanze wenda nk'abakecuru baba batabasha nko kureba n'amamace n'iki banyita marayika w'abareyo marayika ashwanya gusa muri make kuba turi hano uri umufana wa Rayon Sport mareka arya no uru wa Rayon Sport mareka wa Rayon Sport aba APR ba APR bagamwe APR FC n'uko ko muri kuhunga ma oya turahari none se reka nkwereka tujye muri kuvuga ngo APR umwe babiri batatu bane top 10 of Rwanda national team. Yeah. We are from all team. Crabs. Here. We are here to what is this? Speranza Group. Speranza Group Limited. Speranza. We are here to promote. Promote Speranza Group Limited. Speranza have. Okay. Ngo. Derebi yarapfuye derebi yararangiye niba musigaye muhura gutya mukaganira tuvugisha kuri derebi cyari cyararangiye muvugisha kuri bro mu mupira niba musigaye munywa amazi derebi nago igihinduka ariko nyine bitewe n'ibihe turimo yarahindutse ntabwo igihinduka ariko bitewe n'igihe turimo ubu derebi yarahindutse kuko niyo yaba ikaba barimo gukina bonyine urumva ntacyo byaba bivuze kwa kubundi umupira cyangwa se imikino n'abafana ntabafana na kimwe kimwe bivuze ntakibivuze gato akano kanya icyo kibazo gikomeje tutone ka Rayon Sport ndashaka kugusubiza kuri biriya bavuga ngo kuba duhura tugasabana gutya ngo derbi yarahindutse oya twebwe nushaka kureba derbi yacu mu gihe bazaba batwemere gusubira mu bibuga uzaze turebe ku kibuga ukuntu tuba tumeze n'injangwe n'imbeba ubu ngubu injangwe ni Rayon Sport tuba turi imbeba turaryana
Eu não estou bem. Não, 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 não,
biza bikomeza natwe twongereye kizere cyuko umwoga dukora natwe dufite abatwibuka reka nogane kugenzi wanje ibi bintu biradushimishije niyo mpamvu navuga ngo Superanza super manager binakoze ngiye biranunguye pe kuko buriya njyewe najyaga mbona wenda inzoga za rufuro ukuntu bazikora ariko kuba mbonye ukuntu bakora inzoga n'izi za ariko biba bishimishije nanjye banyanze ni ukuri kandi ibintu byo nawe urabibona ukuntu bimeze ndatunguwe ndanemeye pe kuko nzi ngo nazi ukuntu bigize ubwo urabona sibyo ko abanza bakaducupacupa urabona ko banagira icyaka urabona ko bimeze neza byatanga Chaka, vamos morar aqui na Kunumese. Na Chirenzi, vamos morar aqui na Chirenzi. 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 Vamos morar aqui kuba baramisemo nkanje marayika ndumufana w'amavubi by'umwihariko ndumufana wa Rayon Sports biranshimishije cyane ntago wabyumva cyane pe super manager ni umuntu duhura mu buzima bwa buri munsi kuko ni umusportifu ni umuntu ukunda siporo ariko n'indi mirimo yindi yose nk'iyibona twahuremo brand nk'izi ngizi super manager ni umuntu wabashe gutekereza ibintu babishyira ku itangazamakuru amatora araba mu gihugu badutora turi abafana icumi bategeze badatenguha ikipe tugwa inyuma y'ikipe national n'izindi kipe kandi Nyamasheke nubwo ndi umukunzi wa Rayon Sports ariko by'umwe ariko ndi n'umukunzi w'amavubi ikipe national icyo nakubwira cyo rero kuri Esperanza twajemo mu ibirori twajemo turefuta nk'ibirori ni ibintu twajyaga tubona tubinywa tutazaho bikorerwa ariko dushimishijwe kandi tunatewe ishema no kugera aha hantu tukirebera uruganda nk'urunguru rwa Esperanza by'ukuri urabona ko ni uruganda rukeye shishikariza n'abandi bantu bose ahuko kwegera ikinyobwa nk'iki groupe nk'iyi ngiyi gukomeza guteza abafana imbere bakatuye imbere tukaba inyuma gutyo bikagenda gutyo turashe turanezerewe cyane mbega muri makeya cyane urabona ko twishimye no ku mutima birahari duhuriye mu nzoga bimeze ni saa kabisa papa eh nubwa mbere nimageze Skona bicheka ngo najya kwa Esperanza ubundi ishimye kuko Esperanza bari n'umubyeyi baradutekeje baraduhemba nk'abafana bakuru nanjye nk'umusaza ndishimye cyane zangwe cya Esperanza namaze Esperanza urabizi ubu neza nta kibazo igihembo ugiye kugitanga urugi ngo yigire hano nawe rugire igihe hano igira hano n'abanyamakuru na super manager wacu bose fresh kabisa eba na imyuka n'izo abibonye wabibonye meze neza kabisa meze neza naye oya ngiye humura amazi arahari ya Esperanza ntabwo ubibona umugati amazi kiriya kitu njye meze fresh kabisa nubwa mbere ariko ndabashimira cyane kuba batekereje iki kintu cyo kuba bahamagara abafana icumi ba mbere bakomeye super manager kabisa ibintu mwakoze kude chapeau kabisa ndagushimira kubera yuko ikintu cya mbere batekereje ayandi ma company haicyo Esperanza yerekanye kandi ikora kandi binagaragara nimba bicaye bakareba bakavuga ati corona yaraje yaciye igihe kinini abafana batagaragara ariko reka twibuke babafana bavanaga amavubi bakisiga amarange imvura ikabanyagira ama ekipe yabo ebana tuze tubahembe tubereke yuko n'uruganda tubari inyuma kandi tubashyigikiye umunsi abafana bazagaruka kuri stade ndizera neza ko utashoboye kuboneka muri aba ngaba icumi ndizera ko nawe azaba afite imbaraga kugira ngo yigaragaze azatorwe n'abanyarwanda nk'uko natwe badutoye hano muri batatu twamwaje mu bafana icumi bakomeye mu gihugu bivuze iki kuri mwebwe njyewe reka nkubwire icya mbere njyewe ubundi umuntu agomba kwiyemera akanirata iyo nazamo nari kuba nibwe kubera ko ndashwanyaguza ubuze byibuza abavana batanu niyo washyira hariya ukabwira abanyarwanda ati mutore abavana batanu ba mbere mu gihugu Rujugira yaburamo Rwarutabura yaburamo kuba tero twajemo twarabikoreye n'abandi bagira ishyari ryiza ibi bihembo ugiye gutanga kano kanya ugiye guhereza abafana b'amavubi bihagaze amafaranga angahe bihagaze gute muri make mu gaci nagira ngo nongere mbivuga angaha ni ibihembo udashobora kuvuga ngo bihagaze amafaranga angahe kuko abafana barahembwa aha ariko nabemereye ko tugiye gukorana umuzunguruko tugiye kuzenguruka intara zose z'u Rwanda
tuzaba turi kumwe nabo hanyuma ikinarenze uko bazajya bajya gukina championnat nitangira mbemere icyo kunywa buri gihe uko match igiye kuba abafana bose bajya bajya icyo kunywa ngomba kwata wala mama ye ahugeze hose bakukuri ingofero supera zawe wala mama ye manutse rero tubanutse muri parking tumanuke gato tutu muze kose tugende super ni gikorwa cyiza cyane njyewe ngenda ntekereza byatewe n'iki gitekerezo cyo cyarakuye kuko ari uburyo cyane utekereza ibintu abantu benshi batabasha bigora gutekereza kuba aravuze abafana 10 ntago byakuguye kubatoranya ubundi urakoze cyane nkuko bivuze ni igitekerezo twatekereje tumaze kureba uburyo uruganda rwa Esperanza cyangwa se cyo cya Esperanza cyakiriwe ku isoko n'abanyarwanda tumaze kubona abanyarwanda ko ari cyo bishimiye baravuze turekana natwe tugira dute burya ngo akebo kajya mugarura nabo tubituri neza kuko badutwi neza bakira produits zacu neza ariko nkuko bivuze uti byarabagoye kubatoranya ni platform twashyize abanyarwanda batanga amajwi sokuvuga ngo nabandi bafana ntago bafana neza ariko uteka urabizi habaho uwa mbere hakaba n'umukurikira icumi rero ba mbere babaye abangaba ari nabo bahagarariye abandi Ano. Wow.
Thank you very much. Iyo motivasiri turababaye rwose barebe ikintu babihindura Rayon Sports yongere ibere Sports. So nabafana twagiye menshi tuganira bigiye bitandukanye ariko ni nkenye nevi ya vi yawe bimeze bito urabona Rayon Sports imo kugana he bro abacyo barimo kukota ndakeka barimo kukota na urabeze twebwe tugeze aho umwanza agira ngo ubagende twara karatwishe imba bashaka kugera mu cyakabiri mbasha kudusenya ariko iri akipe kubera imana nage zasenyuka eh niki none ushaka aka kanye babwa twebwe iri akipe niba cyo mwemeye cyane ngo ni kwa kundi ushaka kugira rugo kuvuga ngo umugore wamuseze mu rugo ariko utamutunze eh uguteje ubwo natwe ariko tumeze cyangwa ukarongora umugore ntambara igitenye nk'abandi kandi umugore umubonera mu bandi ariko yambaye ubwo ntabwo nanyuma nguciye imigani mama yanjye ni kwa kundi kurongora umugore ntumwambike cyangwa ukavuga umugore ngo wayiposho ngo ngabura inyama ubona natwe rero ibyacu bigezeho nzambe nicyo aka kanya wasaba nono cyo nasaba gusa amagambo mvuze ntabwo yumvishe ubwo wumvishe yumvishe utumvishe biramureba byibare ihangane apel irasohotse urabona ibizagarukira na Kigali ari yes ewa bagerageze batanga amahirwe nyine nkatwe twarababanjije nabo batanga amahirwe wenda na makipe asohokeye igihugu tugomba kuyashyigikira cyangwa asohokeye igihugu twa free play ntabwo meze nk'abafana b'abandi ngo yahuye mukeba ni mu Rwanda ariko hanze ni idapo ry'igihugu ryasohotse Imana izabafashe basohoke natwe tuba dushaka idapo ryiyongere reka ngushimi cyane sawa so n'abafana twagenda tuganira bagiye batandukanye ba Rayon Sports bagiye batubwira byinshi bigiye bitandukanye so mwakoze